nongeye kubasuhuza abakunzi ba cano yacu nizo pro n'ubundi mwongeye kuba muri kumwe. Iyi ni video ya gatatu nkoze ijyanye n'ukuntu wakorera amafaranga ukoresheje mobile app. Niba utarareba izindi video zabanje, nyuma y'uko ino video isozwa ndaza gushyiramo icyo bita end screen y'amavideo abiri abanza, cyangwa se ujya no muri description ubashe kureba amalinki yawe, cyangwa se n'ubundi ujye kuri channel yanjye urebe video ya mbere, urebe video ya kabiri, zose zirimo zirasobanura ino app bita Premise. Iyi app iragufasha gukorera amafaranga, gusubiza icyo bita amatasika baraba bagiye baguha buri munsi. So nkangare amatasika batangira amafaranga 30, izo ni tasika ziza nta ruhare wabigizemo. Buri munsi hari igihe batanga imwe, hari igihe batanga ebyiri, hari igihe batanga eshatu. Izo tasika zitangirwa amafaranga 30. Hari n'izindi tasika zitangirwa amafaranga 240, 300 na 360. So rero ndagushishikariza kugira ngo kande subscribe hano kuri channel yanjye, kuko nibwo uzabasha gusobanukirwa ino application neza, ukabasha kuyibyaza umusaruro uyikoreramo amafaranga. Wenda nk'iyi pack and recreation irimo ndakwerekanga, urabona ko bayitangiye amafaranga 300. So urabona nyine hano ni ibibazo bakubaza ukagenda usubiza, ugafotora nka pack and recreation store. Dore hano nafotoye ikibuga cy'umupira hari hejuru, hasi fotora icyo bita sign. Kino cyapa kirasobanura ibintu bibera kuri kino kibuga cy'umupira, bivuga ngo nafotoye ikibuga mfotora n'icyo bita sign, bampaye amafaranga 300 nk'uko ubibona hano. Hano hari iyo bita community cleanliness, bampaye 248 ATM. So ahangaha ngiye kubereka ikintu gishobora nanone gutuma tasika yawe iba rejected. Nk'iyi restaurant bayirejectinze, kubera iki bayirejectinze? Hari ibyo baba bagusabye ntubyuzuze. Ntabwo njya mu bintu byinshi cyane, ariko hano hejuru barambwiye ngo see some feedback for you. Photo does not clearly show a restaurant. Bivuga ngo ifoto natanze ntabwo irimo irerekana ko ari restaurant. Bivuga ngo wowe ntujya gufata ifoto yawe uragaragaza neza ko ari restaurant. So nk'aha university nimba natanze ifoto itagaragaza university, photo did not clearly show a university, bivuga ngo ugomba kugaragaza neza ko ari university, werekana sign yanditseho university n'ibindi byinshi. Currency exchange nta place of worship, wampaye amafaranga 360. So bivuge ngo iyo wabikoze neza baguha amafaranga 360 cyangwa 300. Nimba mfotoye urusengero kuriya ntaza ngafotora na sign yarwo, ugomba ko ibintu biba byabaye neza. So rero iyi application icyo nagusanda kugira ngo ukore subscribe hano kuri channel yanjye. Nimba hari n'ikibazo wumva ufite cy'imbogamizi, wandike muri komantere rwose. Hano kuri channel hari ba admin benshi barahita bagufasha, barahita bagusubiza, bagusobanurire neza. So rero abantu benshi barimo baravuga ngo ino application scam, ngo ntabwo kubikuza bikunda, withdraw ngo ntabwo ikunda. So sinzi impamvu uvuga ngo withdraw ngo ntabikunda, kandi njyewe urimo ndakubwira ino application narabikuje inshuro irenze imwe, narabikuje. Ninza hano muri payment ngira ngo urabona ko hari cash out yabaye completed y'amafaranga 19,000. Hano barakubwira ngo Coinbase amazina yanjye, amafaranga nakoze cash out ni 19,000, reference ni iyi ngiyi. Ubu kuri balance mfite amafaranga 3,750 nyuma y'uko nkora cash out, aya nayo nkoreye nyuma yawe. Amatariki arigaragaza, tariki 20 z'ukwezi kwa mbere 2021. So rero ndagira ngo ngushishikarize kubyaza umusaruro ino application, ubasha gukora amatasika baguhaye, amasurvey baguhaye. Muri video ya kabiri naberetse raundi ya mbere izaho amatasika, ndacyabategura n'izindi raundi uko zigenda ziza buri munsi. Niyo mpamvu nkubwira ngo kanda subscribe, ukomeze ukore share ku nshuti zawe, kandi no kunzogera, kuko
ndabizere no link ushobora kuba uyikuye muri groupe, ushobora kuba uyikuye kuri Facebook, ushobora kuba uyikuye ahantu hatandukanye. Ariko mu minsi mike nzajya na uploadingaho video, sinkore share, bivuge ngo abantu babashije gukanda subscribe nibo bazajya babasha kureba video. Nimba ari video yigisha nashyizeho ubwizo nyigisho bazazibona, nimba ari video y'ukuntu wakora ikintu runaka bazakibona. Niyo mpamvu nawe nkubwira ngo kandi subscribe kugira ngo uzabashe gukomeza kubyaza umusaruro ino application, ubasha kwikorera amataska, gukorera amafaranga nk'uko bigaragara. So rero nkeneye feedback zanyu, nkeneye comment zanyu mumbwira ibyo mudasobanukiye kugira ngo mbashe kubasobanurira, dukomeza tubyaza umusaruro ino application. Bidatinze ndaje mbahe video ibereka round ya kabiri uko iteye, amataska zaho ndetse n'amasaha yabyo. Ok, bye bye. Mwari muri kumwe na Nizo Pro.